uguhobarira ushobora kuba no kuba ku mutima bumwe bugaragazwa n'ibikomere bitandukanye bitanu muri byo by'ingenzi bikaba ari ugutereranwa gushyirwa ku ruhande cyane cyane n'abakakurengeye kugambanirwa cyane cyane ubigiriwe n'uwo wari wizeye cyangwa ukunda burya nta gikomere kirimo kuba waragambaniwe n'uwo ukunda cyangwa uwo wari uzi ko agukunda ububabare bushobora guturuka ku gikomere kibi kiva ku gutukwa urujya mbona abo ku mbuga nkoranyambaga barihangishijeho gutukana bimwe by'abashumba bimwe bidakwiriye umunyarwanda cyangwa umunyarwandakazi bimwe bidakwiriye uwamenya imana narabajije barambwira ngo ubanza biriya bitutsi babikuramo amafaranga bimwe bita ngo ni viyuzi ariko se ayo mafaranga yo mu bitutsi n'ubundi urayateka kuryohera simbizi ba nyirabyo barabizi ariko icyo nzi ko nuko biriya bikomeretsa abantu benshi bigatera agahinda imiryango yabo ndetse bikaviramo n'abandi kwiheba ibyo rero ni bya bindi bituma imana itugirira igishyika cyinshi ariko natwe abamenye impuhwe bikaba byatuviramo kugirira abo ngabo bose bafite ubwo bubabare igishyika gituma dusimbuka dusanga ubwo bubabare batuyemo ndababwiraga n'ubundi bubabare bwa gatanu buturuka ku gucishwa bugufi ukabana n'umuntu cyangwa n'abantu bagufata nk'aho agaciro kawe kari munsi ya zeru cyangwa se munsi y'ubusa ukagereranywa n'inyamaswa ino cyangwa indi nguru cyangwa se abana benshi bibutswa ko batagira ababyeyi cyangwa ko baba aho baba atari iwabo biriya byose ni ugucishwa bugufi bikomeretsa kugira igishyika rero imana y'ibonye ubwo bubabare bwacu yisimbuka idusanganira kugira ngo iduhoze ayo marira yose ubwo ni bwo busobanuro bw'impuhwe z'imana kuko igishyika cyayo gihora gisanganira abababaye muri bwa buryo bwinshi nababwiye umutima w'umunyampuhwe rero nicyo nashakaga kubabwira nawe uhorana icyo gishyika uhorana igishyika gisanga abababaye uhorana igishyika gisimbuka gisanganira abahemukiwe gisanganira abatotezwa gihoza abarira ndetse gihumuriza abacishwa bugufi n'abacutwa mu buryo bwinshi umunyampuhwe utazi gusimbuka nicyo gishyika hari urwego aba atarageraho wamwe uyu munsi ugataha ndavuga wowe nanjye watuwemo n'igishyika gikomeye cyo gusanganira abababaye muri za ngero zose navugaga aho uzaba ufite umutima w'impuhwe uwo mutima w'impuhwe kandi imana izawukomereza nawo kwicyure muzi icyo ngicyo ibyo bituvura abafite uwo mutima bavura na za ngeso mbi zacu na za mvugo zidafatika zimwe tujya twirata ngo ni imigani ariko kandi myinshi yishemo ubumara bwinshi kumwe tujya tuvuga ngo umusonga w'undi ntiwabuza gusinzira umutima w'umuntu watanzwemo n'impuhwe ahubwo nicyo kimuranga imisonga y'abavandimwe be ntituma asinzira imisonga y'abababaye ntituma asinzira ngiki kiranga abanyamahanga ni ababuze ibitotsi kubera ko atari uko hari ikindi babura atari uko batariye atari uko batanyweye
ahubwo imisonga y'ububabare bw'abagenzi babo ibasomeka mu gituza ngababarinda ku mubiri bamwe batariho bakumva ahubwo babishyira mu bikorwa babe bumwe bahumwe yesu nyambo kuva mu kirungu kugera ku ngufu z'abantu. Reka mbatungire agatoki n'inzira ikomeye cyane nababwiye ko inzira ya kabiri ari inzira y'imbabazi. Aho niho twigira gutuza impuhwe mu gituza cyacu, ndavuga impuhwe z'Imana. Iyi nzira ya kabiri twise inzira y'imbabazi, mu by'ukuri iri mu migenzereze isanzwe y'abakirisitu, yewe iri no muri teolojiya, ndavuga inyigisho z'amahame ya kiliziya yacu. Ijambo rero impuhwe z'Imana tuvuye kuri cya gisobanuro cy'igishyika bisobanura ubugwaneza bw'Imana, la bonte de Dieu. Bityo abanyampuhwe nabo baba bagomba kuba bagira neza, baba bagomba kurangwa n'ubugwaneza bw'Imana. Ntabwo ari ba bandi bakirihira, ntabwo ari ba bandi bamwe basogota uwasambaga, ntabwo ari bamwe bazimya ifumba icumba, ahubwo ni ba bandi bahembera igicaniro gishaka kuzima. Ndavuga igicaniro cy'ubuzima bakamuhembera kugira ngo bongeye bukabengerana ubwiza bw'Imana. Abo tubita abagwaneza ndetse abo bitwa abagwaneza, abo tubita abakagira neza, abo tubahimba n'andi mazina benshi, ba munyaneza na ba ineza. Ariko atari ineza ya kimuntu, ineza y'Imana ibatura ubwo buntu bw'Imana. Ubwo bugwaneza bwayo rero butuma ibabarira umunyabyaha uwo ari we wese wicujije ibyaha bye. Nta gitangaje rero ko Yesu yabwiye Faustina ati cengera amayobera yanjye, bityo uzamenya inyanja y'impuhwe igira ibirema, ndetse uzamenya n'ubugwaneza butagereranywa. Ni umutima ucengera ukagera ku ibanga ry'ubugwaneza bw'Imana. Ntugirire neza ugirira muntu, ntugirire neza ugirira gushimwa, ntugirire neza ugirira igihembo, ukagira neza kuko ineza ari neza, kandi ari byo biryo by'abagira neza. Iyi nzira y'ubugwaneza rero nayo ni inzira y'imbabazi, gushushanya cyane cyane gishushanyirizwa n'umugani w'umwana w'ikirara cyangwa w'ikirara. Abenshi bakunze kwita umugani w'umubyeyi w'impuhwe, nimujya mwivanjiri rero ukabona, ari nayo mpamvu wita umuryango we wese avava akagera, aba ari umwana, aba ari igitwere gishikiza cyangwa umukambwe, aba ava akagera umunyampuhwe agomba kurangwa n'imbabazi. Zimwe zaranze umusamariya mwiza, izo mbabazi rero nubiko ugendeye ko wenda ari ikindi kintu ugenderaho, nuko uba ushaka gusa na Yesu w'imbabazi ubigize umuntu. Umunyampuhwe ni ukumenya kubabarira, ibyo ndabizi n'urugendo. Ariko reka mbabwire ko umunyampuhwe utemera kubabarira aba atinya kubabara, kuko kubabarira hazamo nko kubabara mu mwanya w'undi muntu. Kubabarira ni ukugirira igishyika cya kindi navugaga, ukakigirira umunyabyaha ushenguwe n'ibyaha, ukamubwira uti ibyanjye byo ndabikurekeye, imitwaro wari wikoreye wanjye ndawutuye, bigirira Yesu wamukunze nawe akamubabarira.
nta munyamu utababarirwa, nta munyamu utakira imbabazi. N'iyo byanze kuko nzi ko bikomeye, atangira ingendo. Ubundi akabwira Yesu ati, Yesu ndakwizeye, uru rugendo ndarukuragije, uzaba unsohoreza iwe unyambuye. Ni ukuri ariko umutima wanjye nakiriyo nanjye. Ngiyi inzira y'imbabazi. Kutakira cyangwa kudatangira inzira yo kubabarira. Ndashobora kwemera kubabara ku bandi babeho, kandi babeho umunezero w'Imana. I'm going to go to the house. Ariko ntacyo yagasandara bidufashamo, ibyo ntababwiye nibyo byinshi aza kumubwira. Inzira ya gatatu twayibwiriwe kenshi, nababwiye ko tuyitungirwa urutoki na Mutagatifu Yohani Pawulo wa kabiri, nawe twiyambaza kuri iyi ngoro, aha kuri iyi ngoro twicaye. Iyo nzira rero nta yindi ni igaragaza impuhwe z'Imana nk'umusemburo ufasha kuhindura ikibi cy'ubwiza. Iyo ngingo ijya itugora cyane, abantu benshi ntibumva ukuri ku ikibi cyangwa ubwiza, kandi ikibi ari kinini. Mu magambo ye bwite, Yohani Pawulo wa kabiri yakunze kuvuga ati, impuhwe z'Imana zigaragaza mu buryo buhamye iyo zikuye icyiza mu bibi byinshi bibaho muri iyi si no mu mutima wa muntu. Mbese navuga ko impuhwe z'Imana ari imbaraga zandika ibigororotse ku mirongo igoramye. Iyi ndirimbo nayo turayiharaye cyane, kandi koko ni byo. Bimana n'umubyeyi, bimana n'urukundo, mukarangiza muvuga ngo yandika ibigororotse mirongo igoramye. Nibyo, ziriya nizo mpuhwe. Impuhwe z'Imana zandika ibigororotse ku mirongo igoramye. Nibwo kwa kundi rero mu bibi twanyuzemo, mu nkovu z'ibihe dutwaye, mu mirongo igoramye y'iyi si, Imana icishamo akaboko kayo ikatugirira neza. Kuri iyi ngingo rero ingero ni nyinshi. Nimutekereze ku bagore bo mu byanditswe bitagatifu. Mutagatifu Matayo ajya atubwira mu ivanjiri ye, ndetse umutwe wa mbere wa murongo wa mbere kuwa 25, muzayisome mwumve ukuntu biteye kwibaza. Mu by'ukuri abagore hafi ya bose bavugwa mu gisekuru cya Yesu babaga mu buzima budashobotse. Urugero, Tamari yari umugore w'umunyabyaha ku buryo buzwi na bose. Rahabu we yari ihabara rikomeye, mu gihe Ruta we yari umunyamahanga w'umukene waje kugera n'aho abeshwaho no guhumbahumba amahundo y'amasaka yo kwa Bowazi. Umugore wa kane kuri uru rutonde we nta n'ubwo birirwa bamuvuga izina, abavuga gusa ko ari umugore wa Uriya. Gusa kubazi Bibiliya uhita wumva ko ari Betsabe wa wundi nyine umwe wakoraga icyaha na Dawudi, icyo cyaha kikagira ingaruka nyinshi. Imana rero mu mpuhwe zayo imwe yandika ibigororotse ku mirongo igoramye. Abo bagore bose nababwiraga bavugwa n'ibyanditswe bitagatifu
wenda batitwaye neza mu buzima bwabo nabo Imana yahisemo kunyuzamo ya mirongo igororotse nako umurongo ugororotse kuruta iyindi ndavuga Yezu wigize umuntu akabasa natwe. Aha ndabivuga ngira ngo nibutse ko no mu mateka yacu hashobora kuba hari n'imirongo igoranye, hashobora kuba hari ubuzemo inkovu zibiri, hashobora kuba havuyemo ibisari twasarishwe n'abacu rimwe na rimwe bakaba ari abo twakundaga cyangwa twari twizeye, ibyo bisari bikaba byarasukuye. Ariko bavandimwe banjye nyirubwoba, impuhwe z'Imana zaca naho ngaho, maze mu byo wowe witwa witaga ibibi bikabyaza n'icyiza gikomeye cyane. Ingero turazifite mu mateka ya benshi. Hari benshi dufite bari bafite amateka agoragoranye, ariko impuhwe z'Imana zibagezaho ibyarimbire imirongo igoramye Uhoraho yanditseho ibigororotse. Nanjye ubabwira gutya sinigise gikoronya, nanjye ubabwira gutya n'umurongo ugoranye. Ariko uyu munsi yahisemo kwandikaho ibigororotse, ndababwira kubanyuzaho ubutumwa bwe bw'impuhwe z'Imana. Nawe uri ahantu uri umurongo ugororotse, ariko hari icyo Imana ishobora kwandikaho ugasanga kirasohotse. Buriya rero rwose aya mateka yacu ashariye kandi akarishye, dushatse kwarunguruka tukayabonamo akaboko k'Imana igashaka kwandika ibigororotse mu mateka yacu. Maze guhera uyu munsi ku itariki ya gatandatu z'ukwezi kwa cumi mu 2024, uri umusore w'umwana uri umukambwe, amateka yawe agahinduka mu murongo ugororotse Imana yandikaho ibigororotse. Reka mbahe urugero rworoshye ari narwo ngiye kurangiriza. Ndarukunda cyane, iyo dutekerejeho numva akanyamuneza katashye ku mutima. Mutagatifu nako mutagatifu muba nibeshye, bakita muba nibeshye, ndaza kureba neza bakita umukobwa wo muri Sudani watwawe ibinyagwa ari umucakara, yaje kugira Imana aza kuba n'uwihaye Imana. Ikintu cye kinshimisha ni uko hamwe mu nyandiko ze yaje kugira baravuga ngo uwanyereka abirabura bangurishije ku bazungu, uwabanyereka nkabasoma ibirenge ngasoma n'ibiganza byabo nk'uko byangurishije. Ati kuko iyo batambuhisha simba naramenye Yezu umukunzi wanjye, simba narageze aho ntuye ngo abera nigombye agire umwihariko we yihaye Imana we. Ati burya ba bandi bakekaga ko bakumvishaga, ati kandi bari bageretse inzira nziza yo kumenya umucunguzi wanjye. Uwo ni Yosefu na Yosefu mwumva muri Bibiliya, nawe yageze ahabwira abavandimwe be ati ntimugire ubwoba, aho ndumva muhazi, ati ntimukangwe ngo mukangarane mugira ngo mwaragurishije, ati ahubwo burya mwari munywereje kubategurira amayira. Nguko uko Imana yandika ibigororotse mu mirongo igoranye, amateka yawe ashariye ashobora kunyuramo impuhwe z'Imana, maze uyu munsi wowe nanjye tugahinduka amasohoka duduriza impuhwe z'Imana mu bantu. Ejo abazadukomokaho bakababana n'ikinyejana n'igisekuru cyamenye impuhwe z'Imana. Ngiki cyo mbifurije uyu munsi w'umugisha basabiye Nyagasani, ni ukugira igishyika mu mutima gisimbuka gituma musimbuka, cyangwa se gituma dusimbuka dusangira imibabaro y'abandi uko yabimeze kose. Ikindi ni ukugira umutima ubabara kandi ubabarira ukabya mu cyicaro cy'abandi aho bababariye,
kugira ngo tubabare mu mwanya wabo ibiba byiza tubahereko n'imbabazi mbifurije kugira umutima urunguruka mu mateka y'ubuzima bwacu wabonamo akaboko k'imana ugasanga aho imana yanditse igororotse ku mirongo yacu ikorambe maze ikandika n'ijambo ryiza ngo yesu ndakwizera kandi ikunzawe zimporeho bimore ku banjye ubu n'iteka ryose amina. Nyakubahwa Padiri Eugene rero yaturiyemo uko imitima yacu ndetse n'ibikorwa byacu bigomba iteka byose kurangwa n'impuhwe. Hanyuma njye aho nafatiye utwo natoye ni inzira zitandukanye tugomba kunyuramo kugira ngo izo mpuhwe zitare imitima yacu. Nafashe izo nzira nk'uko yazisubiyemo aho yavuze ku nzira y'igishyika, inzira y'imbabazi, iyo nzira iganisha mu bugwaneza, inzira y'umusemburo ufasha guhindura ikibi kikavamo ibyiza, maze tugahura iteka ryose turi amasoko tuzura izima. Ibyo rero natwe nizere ko bizadufasha, bidufasha ndetse guhera none kuba abanyampuhwe b'ukuri, hanyuma imitima yacu ikagaragaza izo mpuhwe ndetse n'ibikorwa byacu aho turi hose, aho tugenda, aho dukorera, bikaba ibikorwa kugira ngo n'izo mpuhwe. Mucyo rero twongere duhuze imitima dutuze, muri aka kanya dutegurire imitima yacu kwinjira mu gitambo cy'Ukarisitiya ntagatifu, hanyuma tubahurire n'uwo Yesu w'impuhwe wigombye mutagatifu wa Faustina twizihiza none. None natwe akabasha kuzisakazaho umwanya muto w'umutuzo rero kongere tugarure niba twari dutangiye gutana tugaruke kugira ngo twinjire mu gitambo cyacu.